abanyumva mwese mungira inama ndatabaza. Nabose umuntu wangiraga inama akankomeza nacitse intege. Twamenyanye kera mu nzu y'Imana, yari nka Samweli umwe wo kwa Elukana na Hana, yakoreraga Imana bihagazemo, twaramukundaga. Nakundaga uburyo yaririmbaga neza, ayobora neza, akabwiriza neza, amavuna menshi, abantu benshi cyane buzuye isengero. Bamwe yabatezaga mu rusengero baramubuze. Samweli we, garukira Uwiteka, igihe ntabwo kirarangira, icyakora kiri hafi cyane. Wemera nk'abandi baguye i Mowabu hafi ya Yorodani, turi hafi kwambuka. Dore i Kanani heza, turi hafi kuhagera. Ibiti byiza, imirima, imisozi myiza pe. Nyamara aho kuri Yorodani tuzaburana byinshi bituyobya. Samweli, Samweli, shishoza umwanzi atakugusha. Nubwo hari amajwi wumva akubwira ngo sohoka ugende, igihe niki cyo gukomeza itorero ry'Imana. Garuka ngwino mu nzu y'Imana, dufatanye twambuke Yorodani. Kanani, Kanani, tugezeyo tuzaruhuka. Birababaje biteye n'agahinda kubireba, uburyo abantu baretse Uwiteka. Ari cyo gihe cyo gushikama, hasigaye igihe kigufi cyane, maze Yesu akaza. None niho benshi basubiye inyuma, bayobejwe na byinshi bari kubona, bateshutse inzira. Dore benshi bavuye mu byo bizera, abandi bakomeje indi nzira yabo, bahisemo nabi. Torero nimusenge turugarijwe, Satani ari gukoresha handitswemo, arayobya n'intore. Samweli we, ugiye tugukunda, imbabazi z'Imana ziracyariho. Itorero riri ku murimo, hasigaye ubutumwa bw'ijwi rirenga mu gihe cy'akarengane. Samweli uracyakenewe. Dore i Kanani heza, turi hafi kuhagera. Ibiti byiza,